Mana. Umukobwa ufite ikibuno ngiye kongeraho ntabwo ngoranye. Hari Ari hano abantu dore yitwa Uwase. Ari hano. urumva hari abantu ujya kumva ukumva baravuze ngo abasitari ngo tuzabatega ng'abakobwa. Wowe ntabwo yagutega. Ni ngombwa ngo ntege se. Nitega. Ni ngombwa ngo ntege njyewe. Ngo ujye wirinda abakobwa n'abana bawe ngo bazabagutega ngo nushaka kurangira. Ahubwo bo wanyirinda. Ahubwo nyine ngewe kuwo munsi nanabizi neza kuje kungambanira. Nabaza nkagukuramo kamwe kihuta cyane deni nkahubwani ntari. Komezanya rwose urakoze cyane. Turakaza neza. ngo ugiye kuntega ni ngombwa ngo ntege rwose ntihazagire umuntu wirirwa ujya gushaka guca hirya no hino ngo yumve ko ngo naresista wagize umukobwa rwose wambona ntabwo akwi umukobwa nshaka ko muvugana. watwika none se Oya atuye ira hejuru Inyanza ya Kicukiro, ariko ni na mwiza mu maso, ni n'umukobwa ukora, agira n'amafaranga, nta nubwo abagoranye ngo ndi biki. Afite ikibuno cyoroshye musaza. ngo Imana imunyerekeze. Nyine mwandikire wose, mwandikire mu gikari cyangwa namuhaye na nimero yawe, ariko baramunteze se. Oya, umukobwa wari ushaka no kugura intebe atazikeneye ngo kugira ngo muhuze. Urumva buri Urumva nge baraneze umwana ufite nyashi nge Uwase barakuneze rwose ntiwirirwe misiyo yawe irarangiye. Bintu mbone cyane. Noneho Uwase n'umukobwa wikorera, nta byo kuvuga ngo araza ngo uramwakira ngo uramutegera. Uwo mubwire ko hari waruhutse. Ntago wabimpa. None hafite utuntu yikorera kuzanshimira nyuma. Oya. Ego nakabwa aramuzi maze. Kabwa se nafite amakuru ngo azamuke ambwiye. Mfasha nawe yeme ari kuvuga ati nibi byanwa nabikuraho. Nshuti yanjye kabwa itajya intererana. Buri kantu we uyu mwana ngo ni uwa nyawe se. icyo kibuno uragisabwa papa. Cyoroshye. Oya barakineze ndakubwiza ukuri ku muntu. Oya ikibuno cyo ntabwo ari igitego. Urakigwa hejuru wa mugabo. Umuntu wakoze umuntu ashaka kundagiza ibyo bintu ngo ngiye gutegura umukobwa umusetinge ngazahaze no ushatse wanabimbwira ngo no nkoherejeho kamuhakari. None se ariko byo niba ari ikintu cya mbere nanjye nzi umuntu uhabuka. Buri ahantu uhuriye n'imbwa bwa mbere iyo uhageze uritegura ukahatambuka n'ibuye waba udashoboye guhindura inzira. Ariko umukobwa ari umutegano yaba yarahiye, yaba yarahombye, kuko namubwiye ubu ngubu buryo usigaye ukoramo. Namubwiye ko wajya ujya kumurira iwe apana kuza iwanyu. Ni ibyo kuryana biri maze. Ntabwo ngorane ibyo ntabwo ngorane byo gutamirana na ndi kwigira igipadiri. Ndi kwigira igipadiri. Ntabwo ngewe ibintu by'imiswagege wazamfata. Okay, bigenere kabwa rero niwe ubishoboye wowe. Buri kantu we bimeze biteze. Ndaho mwana turaburanye mwana. Kuri kurya imineke wenyine utama wa mugabo. Ndi kurya ahubwo kugira ngo mwemeze yuko mumbabaje cyane. Nyohereza umutobe n'inywere.
ndabikunda iyo abantu barimo baranyandikira direct kandi mfite indi telefone, ndabikunda cyane. Mikano we vugisha umwana w'amavete musamure mwana. Yangiye uyu mwana w'amavete, umwana w'amavete rwose amakuru aragaragaza yuko ntago nabura, ntago namunaniza uyu mwana. Urusha abantu umusaza, reka ngucomoke tunari mugiyemo gatidogo tuza kuvuganira box turebe ibyari. Sawa. Yes my guy. Mbonye umutobe uragisha 9 n'ibice 6 Leopa. Ese umukobwa uramwanga cyangwa mani? Uyu mukobwa ari seriye mani wipfusha ubusa. Hano wenda gufata nubwo uraza kungora. Uyu mwana ntago namwanga. Ndaze kunyakira WhatsApp ngo nimero ye uwa. Njyewe se ukinyereka ugeze ubona wa mwana hari umujama kuri Instagram basutse icyayi mu kwaha umugore akirisha ifoke na gisu. Warakabanye kwa video. Umugore we ugibona ikibuno afite, umugore wa Karakajama gafite ubuguru wagira n'imisigati. Mukamana. Ikiwi kirenze cya Mukamana. Ese umwana ko ari kuntiri kugira ngo wumve ukuntu n'intebe ebyiri yazitwara arenze Mukamana. Ngenda kumenyesha yuko ngiye umwana ufite nyashi ngana nk'iyo ngiyo arimo arantinza cyane. Iki wumva wafite nyashi nk'iyo ngiyo ukajya kure. Ahubwo ngiye ikintu ndi bukore ni ugusendinga ibi nimero gusa ntabwo napfa kuzimuha gutya atamaye gitana, agomba kuyama n'aba yategura kuko kugeraho biragoye. Ni ngombwa se gitanu uri kunaniriza umwana ufite nyasho nsanze ni box akakanya sinahita mubwira ibyo ari byo. Dore ko buri kantu wagirika ubwo urumva ngiye napfa kumwemerera nkavuga ngo ufata nimero. Ntago njya nsoma message ariko kuyinshuro ndazisoma. Ariko nimumara guhura naho nzaba ngihuriye nawe. Numva ntangiye gushyuha sho. Ndapfuye no gusuhuza witwa mu Rwanda aragusuhuje ari hano. Ndapfuye ndarangiye. Yo, mu Rwanda. Mu Rwanda witwa mu Rwanda ushaka kuzaguha akazi usigara ajya kumucururiza ubutaka bwo muri Bugesera umuhiseho. Ari hano nawe ari kumva, ari hano hasi. Mu Rwanda rwose ngenda ashyushye cyane. Yambukiranye mu muhanda. Ariko ni gihe udafite network. Dore wa muhanzi managing wa King James ari kugusuhuza. Ramanzi wo kwa King James se ko nabonye ahubwo Ramanzi wo kwa King James ko nabonye ari umuhanga. Cyazo nuko ashaka kuba n'umucontent creator ndakazi kandi nanjye ngiye kubimubwira ndabona atagira ngo ndi kumwataka. Oya ntago yafatiye hamwe naka ID kuko nyine uri umuhanzi baba bashaka ngo witware nka King James, nyine witware nka Kirisizi ubu ufite abantu babikuvugira. Hanyuma si ibyo bintu nduvuga ngo ibyo bintu uri kumubwira nawe n'ibyo ukora, ibyo bintu uri kumubuza ko yakora n'ibyo ukora. Nturi umuhanzi, nturi umunyarwenya, nturi umubaji. Njyewe nukwanga ikintu cyonyine mba ndi gukora. Ntabwo njyewe nk'ubuhanzi, ntabwo nkuru ubuhanzi nk'ahantu nzakura amafaranga. Negekeraho sha, egekaho ngaho. Ntabwo nkuru ubuhanzi nk'ahantu nzakura amafaranga, niho ntandukaniye nabo. Ubikora ubikunda biryoshye. Njye mbikora mvuga nkeneye ko abanyarwanda bambona mu yindi sura nkaziririmba, ariko ntabwo mfite gahunda y'uko nzajya guhanganira kuri stage na Kirisizi. Nanjye nahisemo kimwe na meshe kamwe.
ariko wari wabibonye yuko nyine biriya ibyo bintu rega ntabwo ari we gusa ubimbwiye. Nahise mesa kamwe kabisa sinzi nimba barabibonye kuko guhera kuri Mana, ubundi iriya ndirimbo yitwa Mana niwe nyine yanyeretse ko ibintu byose bishoboka ngomba kumesa kamwe. cyane warekuraga akaririmbo keza bugaca mu gitondo uri kuvuga ngo we maburu ngo nabonye urimo uragenda ngo ushaka ko ugaca ari kurekura kumenyera ati wimenyera izina ryanjye ariko na mabure ngo sinzi umuntu wamushutse. Urumva buri Mabure yagiye muri filime noneho na mabure sinzi umuntu wamushutse ngo agiye gukora ninde wabwiye ko hit yose ari indirimbo ngo agiye gushyira hanze indirimbo bajya bashyiraho ariko gayica nagoreke umunega yasa akaririmbo keza ndagakunda bya kandi umunega ni n'umuhanga afite ukuntu ari gukora n'amashusho meza cyane umujene arategura gusa ubundi umujene ashobora kuba ari n'umujura sinzi ahantu akora n'amafaranga nawe mbona amafaranga kari uguteka imitwe amafaranga akaboneka video